Muraho, umeze neza, ndizera ko mumeze neza aho muherere hose. Ese kuko ntago muri akarambirwa. Badushaka kandi karamukanye tugomba kuzajya dutangiza. Kandi baze ko ari abantu mpura nabo mu nzira bakansuza. Ngo mama kuku ego mara. Mumeze neza, ndizera ko mumeze neza cyane, nanjye meze neza ndashima Imana. Murabona ko igisibo gikomeje kumfata neza. Glow is a glow, you are glowing spiritually, physically, everything. Muzi iyo umuntu bijya bibabaho namwe nk'iyo umeze neza, I mean nyine umeze neza mu mutima, uri kwiyegereza Imana cyane, uri muri bya bihe byo gusenga, ukuntu ubona usa neza. So kwikina ariko njye niko ndi kubibona, ubwo niba namwe ko bibona mumbwire. Ndizera ko aho muherereye hose namwe mumeze neza. Nanze kumva ibyifuzo byanyu ngo mbasengere, ariko nzajya nkomeza mbasengere muri rusange. Abakunzi banjye, abo tubana umunsi ku wundi hano kuri ino shene, niba uri na mushyashya nimba yo gufungura ino video ukimbona bwa mbere, njyewe nitwa Sauda, ninjye tubana kuri ino shene ya All Love Sauda. Nabwiye ko muri iyi minsi tugiye kwibanda cyane cyane ku biganiro byo mu rugo, guteka. Nabonye n'abansabye ngo nzabakorere, ngo nzajye mbereka ku ntunganya, ngo nkore isuku, bise nimba ntayikora bashaka kucisha bijisho yarata nivugiraga, ariko nabyo nzajya ngerageza kubikora. Kubera ko urumva ntabwo ari ibintu menyereyemo cyane kubyerekana nyine ubuzima bwanjye bwa buri munsi bwo mu rugo, ariko iyo hari nk'abantu babigusabye, surtout sinaha ngaha kuri YouTube gusa, hari n'abantu babinsaba mu gikari cyangwa iki, hari n'igihe ushobora gusanga wenda byinspire umuntu ntawamenya, hari nk'umuntu uri bubirebe wenda akavuga ni gutya ibintu bigenda, ni gutya. Urumva ntabwo neta mbibizeza kuko si ibintu menyereye, ariko nshobora kugerageza, nshobora kugenda mbigerageza gake gake. Si ngombwa ko mbereka byose, kuko urumva hari ukuntu umuntu ashobora kwerekana ibintu akagira n'ibyo yisigira ku giti cye. Kuko njyewe I believe in privacy, nizerera mu buzima buri privé, cyangwa kuterekana ibintu byose. Sinzi, hari abantu bashobora kuba bumva ko nta kintu bitwaye, ariko kuri njyewe ntabwo ari ibintu nakishimira cyane. Nakishimira kuko njyewe ndi hano kuri iyi mihanda mugani wanyu, ndi muri ibi bintu bya social media, ariko umuryango wanjye nturimo. Niyo mpamvu biba ari byiza ko hari ibyo umuntu ashyira ku ruhande, akaba ari n'ibindi yerekana. Ariko nta kibazo, ibyo mwansabye nzagerageza. Umunsi umwe nzafata, reka nzafate, ariko nzakora iki kintu. Fata umunsi umwe nirirwe mu rugo, none ngerageze kubereka nyine uko amasaha yanjye aba agiye apanze. Wiriwe mu rugo, abantu benshi iyo biriwe mu rugo hari ukuntu bagenda bapanga utuntu, twakavuga ati wenda byuka izi saha, gakora iki. Ntimuzabigishyuze, ariko nzabibakorera, ninumva ndi ready. Okay, ubu tugiye guteka. Ibyo tugiye guteka, abantu benshi bansabye video zo mu gikoni zo guteka, ariko hari ikintu cyagiye kigarukamo mu bintu byo guteka, nicyo nabuze uyu munsi ngikore. Ubushize ntabwo nkura video zo guteka nyinshi, kuko ntimuzireba. Video zo guteka ntimuzireba. Kubera iki? Kuki mutazireba? Iyi ntimutayireba rero, iyi yo guteka ntimutayireba. Ntabwo nzajya gukora video zo guteka, hata ntabwo ndimo ndabakaga. Ubushize nakoze umuceri w'ipirawu, abantu benshi baranabikunda, baranabigerageza, bakajya banyereka babikoze. Ubu ngubu rero ngiye gukora undi muceri ariko witwa isame, imwe muri ibyo isame cyangwa isame, simbizi. Ni umuceri ubusa icyatsi, murawukunda. Abantu bawukunda muze hano mubanguke, dukore duteke isami. Turifashisha ibirungo bitari byinshi cyane, turifashisha hano harimo poivre y'icyatsi, igitunguru, tungurusumu, sereri. Hano harimo sereri, sereri mfite ni bubiri. Ubwo nanjye ndateka agaceri kanjye njyenyine. Ibi ni puwaro, ibitunguru bya puwaro. Okay, ndi bukoreshe n'umuceri n'amavuta n'isuka. Komanya amasaha ageze kure ngo n'isukari n'umunyu. Ikirungo nkoresha ni kimwe cyonyine, black pepper, nicyo kirungo cyonyine kijyamo umuceri w'isambi.
So, reka dutangire duteke umuceri mbere ukuntu tubikora. Noneho si na ngombwa ko ibi izi poivre tumaze kata twashyizemo amafiyeri menshi uko wazikata kose nge duko nkunda gukata mu poivre gutya muzi ko izi poivre ari zimwe twitereraga yaze ko zeze tukaba tunaziteka ukuntu bya bintu bidatinda abantu mwariye kuri uyu muceri w'isami muzambwire niba mukunda hano hari abantu bateka ibingibi ntibabigire ntibabikureho ngo ni byiza abashefu bazatubwira gusa ngiye mbikuraho ya poivre ego mana yewe noneho mu gihe turi guteka wigire hino tube tuganira sibyo hari ikintu maze iminsi mbona gitrendinga mumbwire uko mu cyumva nshaka kuzazana umuntu w'inzobere muri byo akabituganirizaho ariko mu gihe tutaramubona mureke tukiganiraho mumbwire ukuntu mu cyumva ikintu cyitwa feminisme feminisme cyangwa abafeministi murabazi mubatekereza iki kuko turacyari mu kwezi k'umugore turacya mu kwezi kwahariwe umugore kwa gatatu abantu bitwa abafeministe mubatekereza iki ese ni ikintu gikwiye kurwanywa cyangwa ni ikintu gikwiye gushyirwamo imbaraga abantu muze kuza muri komenti mutubwire ariko mu gihe muta kubera ko ndi kwivugisha ahangaha reka abafeministi urabaze wako ndi kwivugisha reka njye mbabwire uko mbitekereza sibyo hari igihe kinini isi yabayeho ikandamiza umugore sibyo kimwe no mu bihugu n'ubu ngubu hari ibihugu bigikandamiza umugore niyo mpamvu ngira ngo ha bashyizeho imbaraga nyinshi cyane bagiye bashyira imbaraga nyinshi cyane mu kwita nyine ku burenganzira bw'umugore ku burenganzira bw'umwana w'umukobwa urumva kubera icyo gihe kinini twamaze uburenganzira bwabo bukandamizwa kandi bashyizeho amazi mu gihe tukiri kuganira bose abantu baba baramaze bakandamiza umugore bafata igihe cyo kuvuga ngo bamuhe agaciro bamusubize agaciro ndabasakuriza ariko nabonaga ngiye kubasakuriza kubera amazi dushyizeho amazi aragera urumva noneho kubera icyo gihe nyine
abagore bamaze bakandamizwa, sibyo? Babaha uwo mwanya n'iryo jambo. Ariko hari akantu abonye ejo bundi bavuga ngo abagore babahaye umwanya wo kwicaramo bawukandagiraho, akantu nk'ako ngako. Kuko bese bazanye ikintu cya feminisme. Feminisme njyewe personally ku giti cyanjye, feminisme ntago sinyihakana ijana ku ijana, ariko ntabwo nyemera ijana ku ijana. Kubera ko nemera ko ubundi habaho equality, sibyo, na equity, kuringanira, kureshya, ikintu ndabisobanura ntera, kuri uburinganire, haba uburinganire n'ubwuzuzanye, sibyo? Noneho nkeka ko abantu babifashe mu buryo butari bw'ahari, simbizi, muze kunkosora nimbyica. Ubundi naturellement ukuntu turemye, ukuntu Imana yaturemye, biragoye ko njyewe n'umugabo dushobora kuringanira ijana ku ijana, sibyo? Urumva, nibaza ko bigoye ko twaringanira ijana ku ijana, kuko hari uburyo nyine turemwemo kandi tudashobora no guhindura, keretse Imana yonyine yaturemye niyo yabihindura. Yego, ibintu umugabo yakora nshobora kubikora, urumva, ariko hariho ibintu umugabo yakora ntakora, hari n'ibyo nakora umugabo atakora, sibyo? Rero tuvuze ngo kuringanira, tuba tuvuze ngo tugomba ijana kurindi. Nimba njye nshobora gutwita n'umugabo ushobora gutwita, kandi ibyo byo ntabwo byakunda. Nubwo twakora kampeni zingana gute, nubwo byagenda gute, keretse icyo gihe ahantu bisabwa ko uba wahinduye kare ireme, ukuntu uremye, sibyo? Uko twaremye nyine. Yego, barabikora, njya mbibona abo bakora amasajari bakaba ari ibyo amahormone wa mutera runaka, cyangwa surtout nk'abantu baba transgender, murabibona ko ashobora kwihindura completely agahinduka umukobwa cyangwa agahinduka umuhungu, ariko icyo gihe uba ugiye guhindura rya reme ry'Imana yaturemye, sibyo? Ntabwo ubikora nk'uko wavuga ngo njyewe ndi umugore navutse ndi umukobwa, ni urugero ngiye gutera, sibyo? Ntagiye guhindura kamere Imana yandemye mu byakunda. Rero njye numva wenda ngo uburinganire ngo ni iki, nibaza ko ari nk'aho baba bashatse kubijyana. Noneho deba zimaze iminsi zivuga ko nyine ukuntu abagore ngo babifashe uko bitari, bafashe iryo jambo babahaye cyangwa icyo cyubahiro babahaye se cyangwa iki, simbizi ukuntu nabivuga, bakabifata uko bitari, bakabijyana mu mujyi wo guhohotera abagabo. Kandi abagabo muri kamere yabo kwa kuntu bihagararaho, ashobora guhohoterwa ntabivuge, urumva, ushobora kumuhohotera uri umugore akicecekera. Twarabibonye amakuru ahantu henshi bavuga ko umugore arahumbita ariko ntabwo yajya kureka, urumva. Noneho ngo bakabijyana muri ubwo buryo nyine bwo guhohotera abagabo bitwaje ijambo babahaye, urumva, which is very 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 bad. ntabwo iyo baguhaye ubutumwa ntabwo ugomba kwiyongeraho ngenda, ahubwo wo ukora difference, ukerekana ati nimba njyewe muri iki gihe ntari mfashwe neza, nari mfashwe nabi kubera kugendera ko ndi umugore cyangwa ndi iki, nimbona uwo mwanya wanjye, nimbona iryo jambo ryanjye, nzarikoresha gute? Nzarikoresha mvuganira ba bandi batameze neza, ntabwo nzarikoresha nkandamira urundi ruhande, sibyo? Nibaza ko ari icyo ngicyo abantu baba barumvisheho nabi. Uburinganire, yego, nubwo uburinganire ijana ku ijana butakunda, ariko ubwuzuzanye, kuzuzanye. Niba ndi gukata igitunguru, umugabo aba ari hariya wenda ari kunshyiraho amazi, ni urugero. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Ariko nanone hari abagabo batabyumva gutyo, ukavuga ati hari imirimo yaremewe abagore, hari imirimo yaremewe abagabo, ariko mu by'ukuri ntabwo ako kantu ari sawa, sibyo? Mu gihe tukirimo turakora ibintu byacu, rero aha ngaha hariho bya bintu byose nakase, hariho poivro, hariho seleri, hariho na poaro, nabikatiye hamwe ngiye ku blending, ndabishyira muri blender, sibyo? Blending n'aya mazi turi buze gukoresha ari hariya arimo arabira.
no kuri ako kantu k'uburinganire n'ubukibi byose yewe muzahuguraho uko mubyumva. Maybe I'm old fashioned. Kuko ntago nibaza ko ngomba kurenganira n'umugabo ijana kuri ariko dushobora kuzuzanya sibyo. Noneho ngiye gushyiramo amazi kugira ngo biseke neza si ngombwa menshi. Ukuntu byabaye nabona aha harimo poivro poiro na sereri imboga ubwo ni imboga z'icyatsi zitari dodo ariko umusasi ikintu tugiye gukora amazi nayo arimo arabira gukora bikaranga sasa rero mumbwire mwebwe umuceri murahoza cyangwa muteka gutya kuko hari umuntu ambwiye ngo koza umuceri bituma utabyimba utekeraho cyangwa urahoza ntubyimbe. Kangiye ngoze ntabwo urimo imyanda n'ubundi ariko akantu kacu ka feminisme twari turiho rero muraza kumbwira uko mukumva sibyo cyangwa tuzashaka umuntu uza kukadusobanurira neza kuko nabonye abantu benshi tutakavugaho rumwe kabisa ntitukavugaho rumwe cyangwa nuko tuba tutabisobanukiwe. Sasa nashyizemo amavuta mu isafuriya njyana mwabibonye nari ngombwa gushyiramo menshi kuko ngiye guteka agaceri gakeya cyane noneho tuhite dukaranga igitunguru
gatanu. Ubu rero dutegereje ko ibitunguru byacu bica. Ibitunguru byahiye biba byahinduye ibara, ukabona ko byahinduye ibara. Ariko se ubu hari umuntu uri iki gihe utaramenya ko ibitunguru bishya. Mubwire abantu mukunda ibiryo by'Abayisilamu, nzabatumira kuri Friday. Abantu mushaka ko nzabatumira kuri Friday, mwandike muri comment turebe abantu abakunzi bacu bashaka ko tuzasangira ride. Twari nk'umuntu ukubwira ngo uyibaze ko kuva nabo ngo ntaragira ride, ukagira ride ni ikindi kintu cyahataye. N'ubundi ride ni nk'uko umuntu agutumira muri anniversaire ugasanga batetse biri aho ngaho, gusa nyine vibes ziba zihari ngira ngo z'abantu bakunda cyangwa baba bashaka kuza kureba. Urumva umuntu rero utaragira ride, nanjye mbivuge nkamwe, umuntu utaragira ride ambwire ngiye nzamutumira. Ubu nese tabo ngusha ngo kwirayidi numva ngo muzatwibuke. Gusa biba biryoshye pe, biba bimeze neza. Abantu benshi bateraniye hamwe. Tungurusumu. Ubushize nigeze gukoresha kano kantu abantu bambaza nagwakuye. Nabonye muri Tedemiri barakaza mu Bashinwa. Nabonye baratuzanye n'ahantu bacuruza ibyombo. Abantu badashaka rero bazajya kukagura kuko koroshya ubuzima pe. Gusekura, urumva gusekura bisaba ibintu byinshi, kubanza gushyiramo umunyu ngo tungurusumu zidasuta, ariko kandi ushyiramo ukayeto uponda bikarangira. Abantu badushaka muzajye mu Bashinwa muri Tedemiri tubamo. Ibitunguru byanjye bigiye gushirira, byahinduye ibara. Nshatse nahita nshyiramo tungurusumu. Bya birungo byacu twablendinze kugira ngo hatagira ibisubusa, ndashyiramo n'utuzi. Nshyiramo umunyu, hano harimo umunyu, nshyiramo mwinshi na black pepper. Nabwiye ko ndi bukoresha ikirungo kimwe cyonyine aricyo black pepper, ariko ushyiramo gake. Uko ushyizemo byinshi nyine kirakubye, kiba kimeze nk'urusenda. Ushatse wakoresha black pepper cyangwa ugakoresha white pepper, njye nkoresha black pepper niyo nkunda. Hanyuma tubireke bibiri. Urabona ukuntu bimeze wagira ni nk'isombe. Urabireka bibanze bibiri. Noneho aya mazi yacu yashizemo, urabona ko asa nk'ayakamye, hasigayemo ibirungo, bya birungo leta nshyira mu muceri. Leta nshyiramo wa muceri. Tukareka amazi agasa nk'akamene ku buryo usigara ibirungo byonyine. Noneho dushyiramo umuceri tukabivanga neza. Ushize sinababwiye akantu ko gupima amazi kugira ngo nyine umenye amazi agomba kujya mu muceri neza, bidasaba kugenda wongeramo cyangwa ngo ugende ugabanya. Gazi isigaye icumba kubera ikibazo kiba ari ikihe, tuba tugomba kubikemurira.
Utabizi mumfashe muri comment. Utazi icyumba bigashariza. Iyo utazi gupima amazi, upima intuze washyizemo. Nimba ari igikombe kimwe cy'umuceri, ubwo wajya gushyiramo amazi ugashyiramo ibikombe bibiri. Urabona ko sikirimo amazi menshi ariko nanone si makeya. Aya ngaya ashobora no kuhisha nongeramo ayandi n'utundi dukeya. Urareba ko arengera ku muceri we. Aya rwose arawuhisha nta n'andi mazi akizemo. Tugapfundikira bikabira. Umunyu muruka ko nawushyizemo na black pepper nayishyizemo. Nta kindi kirungo kijyamo. Bagiye umuceri guhumura shaho uko nasibye nyine ntari bubumvire ariko yari kamara bumvira cyane wabaye umusilamu acyubahira eza cyubahira arasibye wapi baba we cyubahira turakuvumbuye murabizi ko rero njyewe ntabwo nkunda kwarura ibintu ngo uhite ushyiraho nyine gutyo. Niyo mpamvu nashyize muri aka kabolo kugira ngo tuze dusa neza. Ushatse wanawurya wonyine cyangwa ukawurisha salade urumva. Ndebe ko afite amagi kiriho neza. Ibintu byo kujya kwishyiraho
Nana, abyutse. Papa, abyutse. Ndaje, sibyo? Ese ubu isahani yacu kugira ngo ntiyuzuye, isahani yacu iruzuye ariko udupersile twanjye twumye, nabuze udupersile tuzima pe. Voila. Ubundi tugahanaguraho neza, ugategura isahani. Mwana yanjye, Neza. mwe musohotse ndaje. Ndaje neza. Voilà. Ibiryo byacu bikaba biruzuye. Si bigumura, welcome. Biguhumura neza, si byo? Kandi ni nako biryoshye, nubwo ntabiriye. Ariko ukaba ugiye kurya indyo yuzuye. Harimo imboga, kandi mwibuke ko n'umuceri n'ubundi ugizwe n'imboga gusa. Ushatse wanabirya gutya, nta sosi. Kuko njyewe n'ubundi iyo ngiye kurya isahani nyirya yonyine. Cyangwa wenda ukaba ushobora gukora, ukaba wakoramo utunyama twumutse ku ruhande natwo ukadushyiraho. Eda inkoko cyangwa inyama z'umwijima cyangwa agafi ka file, urumva, cyangwa inyama zisanzwe z'inka zumutse zitetse neza nyine mu buryo bwumutse zitarimo isosi, ubundi ukaba warya. Ariko niyo wabirya gutya nabyo, abazabigerageza muzambwire, muzanyereke, si byo? Muzambwire ko mwabigerageje kandi bikamera neza. Ok, bon appétit.